Ugiye Yemeza aho ngaho nijya uhicara. Uretse. Hasi mwumva ndicara utegera. Kuba buryo dore udutoki twanjye kutadushiraho, ntabwo None se byose nagafata. Ah, bibisa. urabimuha? Ni ibyanjye bitura. Adukoma nari bikeya se. Adeka nshya dufite uduki. Nta kikurutsa, banza ureke ibitoki byashize. Iyi sida man, ibindi bisigaye se man? Wese ukarangira ibiryo jiya. Nyine si byarangiye. Nyokwe tutari tujya gukora iki? Wowe wacaraga. Bagira se aje gute noneho, mana yanjye? Bageze se mu biki? Mureke. Kandi Aje na siporo. Bagira wowe uje Uzi ko ushaka gukora iki? Njya kurira. Ubona ukuntu waza yiyahura we. Bajo, ntabwo uri buryo uyu munsi. Muri abana babi. Akira man, njyana. Muri test iherutse None se kuba Bajo? Muri test iherutse kuba nta kintu. Ase njyewe urabona. Mutareka mutareka rye. Nabakoreye iki mu buzima bwanyu? Wadukoreye iki? Ubushize wazanye test, amanota ya test Amagenda makeya. Kandi naragize meza. Baki. Angahe bamaze? Uyu mwana abaye iki Wagize noneho? meza yahise. We Wagize ntabwo meza. ijwi uri bujye. Wagize meza nk'aya mbere se komeza ava mu nzira. Mwese bivuze kwita wiriza. Nta gatebe wicara ku ruhande rwa David hariya. Rero n'umwana ari gukina. Sukuye. Oya, yanyingiriza, yanyingiriza aho ngaho, ahubwo wagira gutya. Reka yicara ahubwo ntarebe. Okay. Mama, makumba garatama. Ubundi kizaca kiri mu ntoki. Wowe urazana amanota nabi wacyanga. Ahubwo mwareruye nakirira. Uzi ko guhera mu gitondo ntariye, nta kintu nariye. Abagari baryamye n'aho baguzwe. Kandi disi nta kintu yigeze arya kuva mu gitondo. Ubuzima bw'urunyanya bw'ikimama. Wafitwe bajuwe. Tarararararara. Mwese ubwo bajurijijwe n'iki? Ubundi kubabarwa kandi njye nta kintu Mwese nabakoreye. ba bebe se twabibirije bararira mwe? Hari ubwo barira? Twebwe turarwana. Hari ubwo barira ra? Akira basi. Uzaza n'amanota menshi uzabone. Ibiryo byanjye. Reka, uyu munsi we ntabwo uri buryo. Ibiryo ko ari ubumara noneho kugira ngo Igiti gatoya. Aha amashamande yadabye ibyo byiza. Baje kugira ngo tumwemeze, twatetse ibiryo akunda. Ibaze nawe kubona abantu bari kurya ifiriti uri aho umeze You nk'ikijumba. have a good test. Ndeka Jode. Mama, urabizi ko turi inshuti wambaye ma. Urabizi ko turi inshuti ku biryo ma. Utangiye kunyikundishaho, eh? Utangiye kunyikundishaho kubera ibiryo. Ibintu byawe waho. Ubonye uvuga ngo iyi inshuti ya bebeza. Bari turi inshuti. Mama, Uko none mwanarurije. Baje uraza kurya n'icyo. Yes, we. Ko nijoro bateka kawunga. Kandi nijoro turateka. Bagira no kwihangana kuzana iminota bibi muri social studies. Ubwo ninde urwaye urunyanya rwanjye? Biduye kurya urunyanya rubisi. Uruteze. Ndateka imyumbati nijoro masira n'ibijumba. Imyumbati urayikunda, ahubwo amateke. Nyagasha muri abana babi nta kibazo. Aja uribuka Kagame kadukorera agatwege bapimye ibiryo. Eko, cyane cyane wowe. Noneho we babikoze inshuro ebyiri zose. Tarararara. Ajya, mwe. Byabandetse nuko hari ufite umunwa munini ukaba uri kurya neza, ariko njyewe nta nubwo nzi kurya, ariko uri kunseka naho wagoswe. Ajya, Tumeze nk'aho wagoswe bimwe ibiryo. Mama ko wampaye ibiryo ma, ariko uzi ukuntu nshaje. Uyu munsi twakwibagiwe. Mama, wabiretse. Zana ibitunguru jahe. Mfate duke. Zana nkwihere w'ibitobango. Mama, ariko nakirira ma. Mama. Mwese utangiye kungwa. Mama, Ngakira agatunguru. Ntabwo nkunda ibitunguru bitarimo ifiriti. Ngakira. Mwese ndiriki. Akanana ngo. Ushaka kwiba? Nshaka umuntu. Shaka.